Balotelli, muraho neza? Muraho, muraho. Ni amahoro? Ni amahoro. Mumeze mute mu rugo? Ndi intare, ndi intare, ndi intare, ndi intare, ndi intare, ndi intare, ngo ndi intare y'umukara n'umweru, umusirikare ku rugamba, shirikare ku rutugu, bad boy, ni bad boy, nde piyara, ndi umurika we piyara, mw'abantu mwe we. Ah, ufite ikivugo gikomeye. Ndi intare muri piyara, turivuga. Muri iki gihe se cya COVID, Balotelli, tugiye dutangiye tuganira muri iki gihe cya COVID, ubayeho ute? Mumeze mute? Akazi karagenda? Ne COVID yagiye ihindura ibintu byinshi cyane, akazi byarapfuye nyine. Ora nkatwe bahuriga kenshi twakunda kujya tuvuye no ku kibuga cyane cyane, buriya muri umuhuriga kenshi akutunzwe no kuri stade. Shaka nyine njya nko ku kibuga, ugasanga uhawe n'umuntu runaka, sanga amenye ko unariye. Nkanjye nkunjye muri APR, uraza nari mvuye muri équipe Rayon Sport njya muri APR, ariko kenshi na kenshi umuhuriga buratunzwe no ku kibuga. Nkatwe rero nk'abahuriga, urebye uza bwabaye bubi cyane pe. Ubundi amazina nyakuri abantu bakoze kuri Balotelli nibyo koko, ariko amazina nyakuri witwa nde? Nitwa Ntiriva Munderike, papa Balotelli, bad boy. Papa Balotelli. Super Mario. Umuhungu wawe witwa? Yitwa Ishimwe Shami Balotelli. Niwe mfura yawe? Niyo mfura yanjye. Ah, niba wibuka neza, ni ryari waba waratangiye kuba umufana nyawe, ufana umupira w'amaguru? Mfana umupira w'amaguru ntangira kwisiga irangi ni 2010, nyumva ko mbaye umuhuriga neza. 2010 niho natangiye kumva ko ntangiye kumenywa. 2008 nari nkigenda inyuma ya nyire ba Korode, nyire bano uno wari ba Hamisi, ntari nirekura cyane, ariko ubu niho 2010 natangiye kuba umuhuriga nyawe wemewe. Ah, icyo gihe wafanaga iyo kipe? Nafanaga Rayon Sport. Rayon Sport. Ah, ugize neza. Ubundi niki cyaguteye noneho no kuva muri Rayon Sport ukisanga muri APR? Aho niho abantu bafite akantu k'amatsiko, urambura. Kangubwire mwa bagabo, murangiye njya nkora mbibwira abantu benshi cyane, ni ukuri ura akeza karigura. APR nagiye nyireba cyane ndi n'umwana. Ubundi iwacu ni ahantu bita i Gatagara i Nyanza. Njyewe nayijemo, naje muri Rayon Sport numva ibyo gufana, ariko ntarasobanukirwa iby'umupira w'amaguru uko umeze, ntaramenya ubuyobozi bukora gute, ntaramenya nyine, nkiri umwana muri makeya nisanga ndi muri Rayon Sport, ariko igihe sana numva ngo ni umunyenyanza. Ubwo nyuma yaho rero, ubwo Rayon Sport nyibamo, ariko urabona igihe AS Kigali habaga amahane kuri stade, nanjye ni mu bantu bari yarimo cyane, bavuga ngo batwibye. Kenshi na kenshi buriya njye ntabwo najyaga nemera ko natsinzwe ndi umureyo pe. Numvaga mpora mpanganye, nimaje gukina na APR numvaga mpanganye, ntagomba gutsindwa bibaho, numvaga ari uguhangana. Noneho nareba n'ubuyobozi bwa Rayon Sport nkabona burahindagurika, nabona ni gahunda bufite, mbona nta kintu njye byangezaho nk'umuhuriga. Ubwo rero nza kuryama, mbwira mama w'abana. Ubwo icyo gihe nibwo AS Kigali yadushakaga na Barwa Rutabura na Bankunda Mace, turagenda muri AS Kigali, ariko njye nari mfite intumbero yuko nseze muri Rayon Sport, ngiye gushaka indi kipe mu Rwanda mfana kandi izanyeza ku byo nshaka. Ubwo AS Kigali tuyijyamo, tugira ibiganiro, turaganira, ibyo twemeranyije bimwe irabikora, ibindi. Ubwo noneho muri AS Kigali nshiduka abandi bose bagose muri Rayon Sport, nsigara ndi umwe njyenyine. Ubwo naje kwicara ndavuga, ariko Rayon Kigali rwose ntabwo nyikunda pe, nubwo impa amafaranga ariko ntabwo nyikunda. Ubwo naje kwicara, ubwo mpamagara perezida wa zone one, amwita Dani, avuga ati nifuza kujya muri APR. Ubwo muha ibigwi byanjye, arambwira ati rwose turakuzi Balotelli, turakuzi. Ubwo icyo gihe arambwira ati no kugira ngo tukubatize nk'umufana wa APR. Icyo gihe nza muri match ya Rayon Sport na APR, nza nisize irangi ry'umukara n'umweru pe. Uriya APR narayirekura umutima wanjye wose, niyo yatsinzwe hari videje guhita ndira, buriya kurira byari byo umutima wanjye wose. APR njye ndayikunda, ifite ubuyobozi nkunda cyane, irayoboye neza, nta kavuyo. Kipe y'ingabo z'igihugu, no urebye n'ingabo z'igihugu byakoreye igihugu cyacu, kipe utayifanye y'ingabo z'igihugu. Nanjye muri njyewe narahindutse. Wasangaga niba mvuye kuri stade nisize irangi, ugasanga ngiye mu bari, ni urugero, ngo njye ndi umureyo, iyo zina ry'ubureyo nkumva ko ndi umuntu ukomeye cyane. Ariko njya muri APR mbona ko ari ikipe y'ingabo z'igihugu, nanjye bampa gahunda ngomba kugenderaho, kandi nsanga koko impa ikibo mu rugo rwanjye nk'umuntu w'umugabo. Bambwira ko kujya mu kabari gusinda atari byo, bampa umurongo wa APR ko ari ikipe igenda kuri discipline. Nanjye kuko mbona koko aribyo naje nshaka. APR itandukanye na siporo cyane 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 pe. Nk'ubu urugero naguha, urabona nk'ubu tugiye gutangira shampiyona wenda ko tubiteganya, ariko APR ukuntu yiyubatse none n'ikintu cya mbere cya mbere cya mbere cya mbere, mw'abantu mwe, ni ikipe ifasha umwana w'umunyarwanda aho ari wese. Ikipe n'Abanyarwanda. Si udafanya ikipe ikipe n'Abanyarwanda, amafaranga yacu asigana mu Rwanda, ku bana bacu bo mu Rwanda. Ariko andi makipe ajya hanze. Buriya rero APR ni iki kintu navuze, Balotelli n'umwana nabyo, umwana nshaka azakina umupira nkuko mbishaka, kandi mbona ko azatozwa n'ikipe y'Abanyarwanda. Ubwo rero icyanteye ishema, kikanamfasha, kikanamotiva, ni uko ari ikipe ikinisha abana b'Abanyarwanda, kandi Abanyarwanda tubakwesha agaciro, tutashyize umusada hanze. Hano mu gihugu dufite ibintu byinshi cyane byinshi, ni uko hari abataje kubikoresha, ariko mu Rwanda dufite ubushobozi bwo kuba twakora dushoboye cyose. Muri APR rero byo nasanzemo, niyo mpamvu umutima wanjye n'ubu ngubu hano gukira ibyo wasanga ari umukara n'umweru. Ni ukuri, kuva urajya muri APR ntabwo Rayon Sports irantsinda n'umunsi ni n'umwe. Maze gukubita n'umubare gatatu. Ibyo mu buzima, ewana, umutima wanjye kuva najya muri APR, Rayon Sports ntabwo irantsinda n'umunsi n'umwe. Ibyo ni ibihe byiza rero mfite Balotelli n'ubu ngubu. Nibyo uhora uzirikana. Kabisa. Ni ukuri pe, rwose APR mw'abantu mwe, mbere na mbere nshimira Fana Baraka muganga. Ni ukuri, buriya niwe wanyakiriye muri APR, ndanamushimira cyane. Mw'abantu mwe, ndakubwiye ngo tuzabigeraho, kubera ko Imana buriya iratureba kandi izi ko n'urutwara niyubatse nka Jacques Tuyisenge. Ejo bundi byarabaye, jyaho nari ndyamye numva ndavuga ati niyo n'inzara yanyica, ariko muri APR Jacques Tuyisenge yaje. Buriya byaranshimishije, tuzagera kure hashoboka. Twebwe dufite imbaraga zacu, ni ikipe y'abana b'Abanyarwanda, ikipe ikomeye. Twe twizeye ko tuzagera kure hashoboka uyu mwaka. Nanjye ngiye mfite intumbero yo kuzurira indege, ngiye kuzamura igikombe cya APR hanze y'igihugu. Ya, icyo n'abatumwa na bagenzi banjye ni ukwihesha agaciro, kandi buriya iyo wihesheje agaciro byose birashoboka. Nkanjye kujya muri APR nihesheje agaciro, kubera ko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika avuga ati twiheshe agaciro. Nanjye naje muri APR kwihesha agaciro, nawe rero biheshe agaciro, baseke, bareke ubusivire. Nanjye naretse ubusivire. Bajya bavuga ngo ngiye muri APR ngo bazanyogoshesha umusatsi, babivuga ari bavuga ati oya, APR byo ntabwo bigenderaho. Icyo basabwa ni uko ugera kuri discipline. Nanjye uri Balotelli, discipline ndayifite n'abana banjye. Mfite abana batatu n'umugore, mfite imyaka 32, numva ndi umuntu usobanutse.